Mu gitondo tugira inama, turibukiranya, tubwirizanya ibyiza, tukabuzanya ibibi, kandi twirinda kuvuga ibyo tudakora. Ikaze mu ishuri rya none. Mu gitondo y'uyu munsi, mu ishuri rya none, nyemera twigane, ubundi nkundire ntangire ngutembereze hirya no hino, nkubwire ibyo nabonye, numvise. Abashakanye bakundana, basangira amaraso, ese bishyuzanya iki? Nyemera twigane, unkundire tugendane. Byatangiye bakundana, hagati yabo nta wifuzaga icyabatanya. Iteka mu magambo ya buri umwe hagati yabo babwiranaga ko bakundana mu kuri kwa nyako n'igisobanuro cya nyacyo cyo gukunda. Umwe yihaga undi nta ntugunda, icyo bari barataye kure ni agahinda. Barishimaga, bagaseka, bagakina nta guteseka. Rimwe na rimwe ariko, kuko nazibana zidakomana amahembe, iyo bagiranaga amahari, icyabahuje, ndavuga urukundo, rwaraganzaga rukaburizamo iyo kidobya. Mu rukundo rwabo habereyemo byinshi. Bari batarabana, niyo yamucaga inyuma yagarukaga amubwira ko amukunda kandi ko nawe yamurutisha. Kenshi cyane babwiranaga ko bakundana, ati: "Ndagukunda." Undi nawe ati: "Nanjye nuko." Ati: "Ninguhemukira Imana izampane." Undi nawe ati: "Nanjye izampane." Ati: "Inzira y'abandi irafunganye, iyawe yonyine niyo itunganye." Nawe ati: "Urakoze mukundwa. Ese wariye? Waryamye? Urumva umeze gute? Ndagukumbuye, nintakubona sinsinzira." Urukundo rurashyushye, urukundo ruraryoshye. Ntawagukunda kundusha, nunyanga nziyahura, nzasara, ntawe uzaba unsize. Ujya kuvuga batarabona, byose bazi bacanyemo, babwiranye, basezeranye, bikaba ubusa. Ntabuzi bakundanye bigacika se, ariko amazi akanga akamagazi. Wowe se ahubwo ntibyakubayeho? None bigenda bite? Biterwa n'iki? Ese ruba ari urukundo? Ibi biranshanze, reka mbiveho. Nta mutima w'umuntu wo gukinishwa. Bashakanye bakundanye, basangira amaraso, ese bishyuzanya iki? Abo byakundiye ntibirangirire hafi, ahubwo bagateranya imiryango, imiryango igahura, bagahamya urukundo rwabo imbere y'Imana n'abantu. Ibanga tutazi neza niba koko bose baba bishimye, intego ari zimwe. Umubaji w'imitima niwe ubuze ukuri. Ibyishimo bikaba byinshi mu minsi ya mbere, nubwo numvise ko hari n'abatangirana amarira, amatiku, umwiryane, hakabaho kwa buki cyangwa kwa rusenda, bakagirwa inama zo kugira ibanga ry'urugo, nabo bakazumva, inzigashyi igatokombera baryamye ku ibanga ry'urugo. Kera kabaye, umwotsi nawe uti ngapfupfunyuka, ba nyiramaso na ba nyiramatwi bakareba, bakumva, iminwa ikavuga. Ese ko bashakanye bakundanye, bagasangira amaraso, bishyuzanya iki? Ugasanga umunsi wose aba bana barakaye, ntawe usekera undi, intonganya zirimo amagambo arimo gushirika isoni. Umwe ati: "Narahubutse." Undi ati: "Nta mugabo ukurimo, nta mugore ukurimo, nanjye singasekwe ngo narashatse." Urugo rukaba isibaniro, rya juru rito rikaba inzu ikorerwamo imikino njyarugamba. Ese murapfa iki? Kuki icyo mupfa cyaruta icyo mupfana? Kuki mutoroherana? Ese mwahinduwe n'iki? Ya magambo meza babwiranaga agashira, kwa kwitanaho kwahozeho bikavaho, bakabana nk'amashyaka ahanganye. Ababwiranaga ko batasinzira batari kumwe, ahubwo noneho ibitotsi bikabura, bakabibuzwa n'uko bari kumwe. Ese murapfa iki? Kuki mwibagiwe vuba? Kuki mwahisemo ubuzima burura? Nakubwiye ko nkubwira ibyo nabonye, nawe nubyumva ukaba hari ibyo wabonye uzanyunganire. Ntabwo nigeze nsobanukirwa icyateye umugabo nabonye kwirukankana umugore we ku gasozi ashaka kumukubita. N'uwakimbwira sinacyumva, kuko nta mpamvu ubwabyo na shitani ubanza atakubita umugore we abaye amufite. Ntabwo nigeze nsobanukirwa icyateye umugore nabonye yiruka hirya no hino mu bapfumu n'abarozi ashaka imbaraga zo kuyobora umugabo we. N'uwakimbwira sinacyemera, kuko ntimuri ibihugu bihanganye ngo buri kimwe kirata imbaraga. Ntabwo nigeze nsobanukirwa icyateye umugore n'umugabo kuba bantema iryo nicayeho, ba nyirakazihamagarira, ubwo umugore yamenyaga ko umugabo amuca inyuma, nk'aho batakicaye ngo bajye inama. Umugore ati: "Ubwo nabimenya ko unca inyuma, nanjye sinabura aho mpura nabo." Kuva ubwo urugo rurahinduka, umwe akagenda, undi akagenda. Kera kabaye, umwe agiye kwipimisha asanga yaranduye sida, abibwira. Undi nawe agiye asanga mu mubiri abari abasirikare bakadahumeka. Uwo munsi nibwo bwa mbere bicujije ibyo barimo, nuko baricara bajya inama yo kureka ibyo barimo, ariko amazi yari yararenze inkombe. Nyuma y'igihe si igihe bararwishigishiye. Ntabwo nigeze nsobanukirwa icyateye umugabo kwica umugore we, umugore kwica umugabo we. Iyo bigeze aha ngira ubwoba, ubundi nkabaza ntubundi kuki abantu bashakana? Kubera icyo umugabo? Kubera icyo umugore? Ese ubundi umuntu ni iki? Umuntu yica undi amubonamo iki? Sinjya nsobanukirwa ko bashakanye bakundana, bagasangira amaraso. Ese bishyuzanya iki? Biteye ubwoba iyo mwabaga mubizi. Ushobora kumva ko ari ibintu bito, ariko biteye agahinda. Biteye agahinda kubona abantu babana batizerana, umwe afungirana undi, kwinjira mu nzu umwe aha uburenganzira undi. Biteye agahinda kubona abashakanye bashinjanya ubujura mu byo batunze. Biteye agahinda kubona umwe mu bashakanye yikubira ibyo mu rugo byose, yewe n'ibyo mugenzi we yishakiye akabimwamburaho uburenganzira. Biteye agahinda, biteye ubwoba. Njye numva wowe ufitiye imigirire yose twavuze, icyari kuba cyiza kuri wowe byari ukudashaka. Ubundi ngo muri umuryango mwiza kuko mushyira hamwe, kuko mujya inama mushaka kugira icyo mugeraho, kandi mubwirizanya ibyiza mukabuzanya ibibi. Ese bamwe bahora mu makimbirane, ubwo ni uwuhe muryango? Mu makuru nabonye umugore uvuga ati: "Iri jisho ni umugabo wanjye warimennye, iri ryinyo ryanjye ni umugabo wanjye warikuyemo." Nabonye umugabo avuga ko ukuboko kwe kwavunwe n'umugore we. Ese izi ni ingo z'abantu babanye bakundana? Nibyo rwose, uru rugo rwose rubana ku ibanga ryarwo. Ayo mabanga simbujije, ariko ntibikwiye ko ababanye bakundana kumwe ari we wangiza undi, kumwe ari we ushyira iherezo ku buzima bw'undi. Ntibikwiye kumva ko umuntu yiyahuye kubera undi. Nyemerera dukomeze twigane. Cyo nimuce bugufi, mutere agatebe, maze muze tuganire, twigishanye, tubwizanye ukuri, dukeburana, abakuru n'abana, twigire hamwe ku bana. Ese ubundi kubera iki haba umugore n'umugabo? Kubera iki se abantu bashakana bagakundana, bagahitamo kubana, bikarenga bakabyarana, ariko bagashwana, umwe akaba umwanzi w'undi? Biterwa n'iki? Tekereza, ongera utekereze, itekerezeho, mworoherane, mucanirane bugufi. Icyo mupfana kiruta icyo mupfa. Muri tanu tugirana inama, turibukiranya, tubwirizanya ibyiza, twabuzanya ibibi, kandi tukirinda kuvuga ibyo tudakora, kuvuga.